Turagushimye data twese mu ijuru tugushimye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe udahama kutugirira izina ryawe rihabwa icyubahiro tugireho umugisha wakutwongereye kurama benshi babigize turagusabye kugira ngo amahirwe twongereye iyo turinde kuyakoresha aho udahe kwuzuza nawe dushimye imbunda zawe uduboneye hamwe nta kindi kiduhuje ahubwo ni ubwirange bwiza turakwiragije kandi tukuragije gahunda zose ziri gukorwa uyu munsi kugira ngo ukomeze kuguhesha icyubahiro uranahesha kandi uranahesha Imuremera umufasha mwiza w'igikundiro umubwiriye ngo babane iteka mu buzima bwose kandi Tuzakimbagira, tuzakimbagira, kunyanja ibirahuri, tuzakimbagira. Abagabo n'ibihana bakamenya uwo mukiza.
Dore araje, dore araje.
ite gure doru umukwaraje Very happy for this day, and we are thanking God for having protected us in our journey, and we are here safely. May God be praised. Yeah, tugiye guhaguruka twese dutangira amateraniro yacu kubera ko amasaha yagiye. We are all going to stand up and begin our congregation. Ni indirimbo y'ijana na makumyabiri na gatandatu. With a song of 196. Hanyuma turasenga tubabwire gahunda zigiye gukurikira twese duhagaze. Then we will pray and tell us what we will be what will be the next. Tuvira rikara agirana ni nkumu cyo mwijoro wansabye mu mutima. Let's pray. Thank you for your protection again. Tugushimiye uburyo wateguye iyi gahunda. Thank you for having planned this program. Kandi ukawishyize mu bikorwa. And it is complete now. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. May your name be praised again. Twishyize mu biganza byawe. Yose nibirangira amahoro. If we get to the end in safety. Turusha gushimiye izina ryawe. Abageze hano bahera umugisha. Let all those who are here be praised. Kandi aba bana bagiye kutwereka ibirori baho umugisha. And those who are showing their wedding ceremony. Let the blessing be with us in this beginning. If we get the chance to get in your heaven, tuzabishimira izina ryawe. We thank your name. Gahunda zawe tuzishyize mu biganza byawe. Set all the programs in your hands. Bidukwiriye biduhane n'abakwizeye. Whatever fits, give us in your name. Tunyambaje mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Sogo kurada mumuredeni nyuma icyaha nibwo yaje kunyagwa byose imani mugeneri merekeza ariyo sabato n'ubukwe twatashye. Sogo kurada mumuredeni nyuma icyaha nibwo yaje kunyagwa byose imani
gene rimerekeza ariyo sabato n'ubukwe twatashye agaragu bawe babera umugenama bazagubwe neza barinde ibyahanze bahishe mu mababa yawe bazagubwe neza bafashe mu ntambara mu buzima bwo ku isi bazaneshe mwami abagaragu bawe babera umugenama bazagubwe neza barinde ibyahanze bahishe mu mababa yawe bazagubwe neza bafashe mu ntambara mu buzima bwo ku isi bazaneshe mwami ubu kwimerekeza twawe uratunezeza tukarukaho gato tukibuka ubukwe bwo mu ijuru genda gutawa n'abakiranutse gusa ubu kwimerekeza twawe uratunezeza tukarukaho gato tukibuka ubukwe bwo mu ijuru genda gutawa n'abakiranutse gusa ubu kwendetse nawe mugeni muraba agaciro nyabunani muziyandagaze muryango itorero n'abaturanyi biteze ubufasha mu rugo mwashinze ubu kwendetse nawe mugeni muraba agaciro nyabunani muziyandagaze muryango itorero n'abaturanyi biteze ubufasha mu rugo mwashinze muzabiteho bose maze bacyuhiri wanyu muzabanezeze uwo muramu wawe izo nshuti za mugenzi wawe muzabanezeze abo babyeyi banyu bafashije muri byinshi muzabarure For your love, we are still alive. May your God, may your name be praised. We ask you to forgive us our sins. And our names be kept in a book of life. And when Jesus came again, he will take us in heaven. Tunejejwe n'ibirori twa tumaze igihe kirekire dutegereje ukabutugejejemo ubwo wakunze kugira ngo aya masezerano ategerejwe igihe kirekire yo gucibwamo abari ko kudukundira kuyivangamo you protected the promise and agreement of those two do not let us interfere those agreement of those two ngaho muri uyu mwanya imbaraga yawe y'umwuka warari budukoresha kubera imikoro maze nawe uyigishiriza abana bawe tugusabye mu zina rya Yesu umwami wacu preach your people from your heaven may your name be praised again in Jesus tugiye gukoresha igihe kitari bwe kirekire so we not use a long time ariko twizera ko kiri bubemo amagambo menshi but we believe we talk much ubwo none habantu tugerageze buri wese gusengera mu mutima we kugira ngo imbaraga y'umwuka we rirusheho kuba ari imwigisha oh we ask everybody here to pray in his heart so that the Holy Spirit can teach him tugiye kubaza runo ruhande uyu munsi twaje gukora iki So we are going to ask this side which is the only one thing that made us gathering here. Patrick and Bora baje gukora iki? What Patrick and Bora are coming here to do? Baje gusoma amasezerano bagiranye. Oh, mushubije neza, Imana yohereze umugisha. So they say that they are here to fulfill their agreement. Narinjize ngo mugiye kudusubiza yuko baje gusezerana. I was thinking that you are going to answer me that they are here to make agreement.
Patrick na Bora baje kutwereka amasezerano bagiranye ubwo baje kuyasohoza. Patrick and Paul are coming here to show us the agreement that they made for a long time with Ono. Naho gusezerana bari barasezeranye kare. Tugiye kuganira umutwe w'amagambo uratubwira ngo inkomoko y'umuhango w'ubukwe bwera. The topic again says the origin of the holy wedding ceremony. Bwana bavuze ngo inkomoko y'umuhango w'ubukwe bwera. If they says that the origin of the holy wedding ceremony, turaza kureba yuko ubwo burerekana yuko hari n'ubundi bukwe bw'abahari ko gutera ariko nabwo bufite inkomoko. Habaho umuhango hakabaho n'umugenzo. There is ceremony and tradition. Umuhango uremewe n'ijambo ry'Imana. Ceremony is accepted by the God's word. Ariko imigenzo ntiyemerwa n'abantu bayishiraho. But traditions are not accepted by God's word because it is the invention of human being. Yakomotse ku bakurambere bacu Adam na Eva. The holy wedding is from our patriarch Adam and Eve. Noneho igihe cyo baje gucumura amategeko y'Imana, when they say they transgressed the God's word. Noneho katuzome kino gitabo. We are reading this book. Nasoma igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi igice cya page ya 25. Chapter 25. Adamu amaze guhabwa umufasha we. After Adam was given his help. Ariko Adamu kubera ko atagerageje gushikama mu masezerano y'Imana we n'umufasha we. But because Adam did not Adam and Eve did not follow the God's law. Yatumye amasezerano y'Imana yari abahaye acibwamo umwanzi. The promise of God to them were broken down by the devil. Aratubwiye ngo kuko yabatize iby'Imana yamubwiye. It says because Eve did not believe in what God told him. Nicyo cyatumye agwa mu cyaha. That's why he transgressed God's law. Mu gihe cyo guca imanza, in the time of judgment, abantu ntibazahanirwa kwizera ibinyoma. People will not be judged because of having believed in error. Ahubwo bazahanirwa kutizera ukuri. But we be judged because of having not believed in truth. Ugomba kumva uko dukwiriye kumenya. Dukwiriye kumva uko dukwiriye kumenya ukuri. Buriya Bora agiye kuba dogiteri wa Patrick. So Bora is going to be the doctor of Patrick. Kubera ko ni uzamenya ngo umubiri ukeneye bino byo ngiye kumugaburira, ngiye kuvura. Nanga si ngiye gukingira indwara runaka. Bora nagaburira nabi Patrick, ubuzima bwe buzagenda nabi. For the bad nutrition that Bora can give to Patrick, Patrick will not stay healthy. Namugaburira neza ubuzima bwe buzagenda neza. If Bora feed him good, the life of Patrick will be healthy. Niyo mpamvu yiswe ngo n'ubuzima bwe bwa kabiri. That's why she's called the second of him. No, naho inko uwo muhango w'ubukwe bwera waje kwangirika. And that ceremony of holy wedding was broken down and was kuryitunda ryabuzanijwe ibintu byarahindutse. After Eve ate the forbidden fruit, everything was corrupted. Baje kubyara abana babiri, umwe Abel undi Kaini. They gave birth of two children, Abel and Cain. Cain yica muto yawe Abeli. And Cain killed his brother Abel. Cain arafumwa ava mu maso y'Uwiteka. Cain was cast and go away from God. Aja gutura ku gasozi ke. Cain ni wo abaye uwa mbere wo gusoza abagore babiri. And Cain lived alone on his mountain, and he's the only one who got married two wives. Umuhango w'ubukwe bwera ubwo buhereye aho gupfa. And the holy wedding was corrupted in that way. Twihuse tuzamutse noneho igihe cyo kwa Seti. Imana haye Imana Seti, Imana yagerageje kumushumbusha Seti.
And when Abel was died, and God gave Adam and Eve the other son who is called Seth. Kwa Seti ngo babaye umuryango none utangira kubaha Imana. And from the descendant of Seth, the God began to obey God. Ubwo mu gihe kigufi yakubaha Imana kwa Seti nako kwaje kuvaho. And for the short period, the obedience to God in the time of Seth also was corrupted. Because the descendant of Seth began to get married of the descendant of Cain. Kandi Imana yari yarababujije. But God has told them not to get mad to those people. Umuhango wera nabwo aho ngaho uburapfuye ubukwe bwera. And there too the holy wedding was corrupted in that way. Ibinyeja nuko byagiye bikurikirana niko none aho uwo muhango w'ubukwe bwera wagiye ubanabi wangirika. As the generation follows, the holy wedding was corrupted. Iyo turebye. When we see kwa Kayini bamaze kufatanya kurongorana no kwa Kana no kwa Seti, in the time when the descendant of Seth and descendant of Cain began to get married each other, Imana yari yarababaye iravuga ngo ntabwo umwuka wanje uzahururuhuranya n'abandi iteka ryose naremye. God was very sad and said that I will not keep bearing on those people who do not obey me. Bana bacu bagiye kubaka uyu munsi. Our children who are making home today. Intambara ikomeye mugiyemo. Yeah, it's a hard fight today. Kubera ko uko biri kose mwarize. I really know that you went through a school. Ibyigisho byo kubaka mwarabyize. You learned more instruction about making home. Igikwiriye cyo twabungura uyu munsi nukugira ngo buri mwe agende yige mugenzi we amumenye. The right thing which advise you is to go and know what does your companion hate and what does he like. Amenye icyo akunda n'icyo yanga. Make sure you know what he likes and what he hates. Noneho icyo akunda kiri mu kuri nawe ugikunde. Do whatever is in the truth. Icho yanga kiri mukuri na uchange. Whatever he hates, hate it too if it is in the truth. Ibyo nibyo bizubaka. That's the only one thing that will help your home to be strong. Urugo rwanyu rugakomera. Your home will be strong. Kandi noneho urugo rwanyu rukaba itorero rizima. And your home will become a good church. Because when a home is bad, that's mean that the church is bad too. Let me wish you, even those who got mad for the way we are happy for this wedding. Brothers and sisters and all the people are gathering here from different states. That's a symbol that Christ will come and take his church. One day we'll be gathered in heaven. The other thing that I can add on this, there is no formula of having a good home. No one can tell you, I make my home in this way, do in my way. The only way I can make a home good, that's to be born the new. Ariko tabyeho bwa kabiri uko ibyo wakora byose azaba ari mfabuza. If you are not born for the second time, whatever you can do is nothing. Reka dusabira aba bashiki bacu n'uyu mwene data ari kugira ngo nabo bongere babya bwa kabiri urugo rwabo ruzabe rwiza. Let us pray for our sister and brother to be renewed. Rero amasaha yacu yagiye. So our time is run. Ntabwo dukomereza ahangaha, hari isari tugiye kwinjiramo. We are not going to turi wese aramenyu.
abavandimwe n'inshuti babifurije urugoro ukwiye ababyeyi barishimye bashe kurishyira mu bikorwa so that when we put in practice this word tubashe data mwiza kongera kuvugurura amasezerano twagiranye nawe and when to help us to renew the promise with you ndetse n'ingo zacu ubashe kuzimigisha and give the blessings to our homes ndetse n'urugo rukozwe uyu munsi data mwiza ubashe kwigaragaza kandi wabere umuyobozi muri byose and be with the new home to, which is made to get today kandi umwuka wawe wera komeza kutuyobora no kutubashisha kugukiranukira tubisabye mu izina rya Yesu mande zimihanda bamwe bahagarika kazi kabo ari ukugira ngo babanze bihera amaso yego abandi bagenzi mu nzira baraba bisa ngo muceho ibyo byose
ndashaka turirimbe indirimbo imwe ngufiya noneho kugira ngo twese tujye mu mutuzo umwe Uguka mutima wanje shishikari Ndibyiza ukomeza urwa Nishaka uzambi kwikamba Nimani guha magara gira bwangu witabe niziheri Nihembo Tinze você e ne cozico levera ziragutege reje no te quere zahuvuye devimbere yawe mukiza wacu dukunda twa Nesheje kugawe ubu twaje kugushima turagusingiza Noneho reka dusabe inkuru nziza adusengere adushyire mu biganza by'Imana muri iyi gahunda tugiye gukomerezamo Turagushimye data twese uri mu ijuru Thank you our heavenly father Tugushimiye imbabazi zawe n'uburinzi byawe Thank you for your protection and mercy Udahwema kutugirira izina ryawe rihabwa icyubahiro May your name be praised Utwongera amahirwe yo kubaho You give us still give us to live Abenshi bamaze kugera ahacecekerwa Many have already passed away Uturinde kuyapfusha ubusa Do not let us this chance glance from us ahubwo duhe kwizuza nawe dushima urukundo rwawe Give us to be with you and thank your love uyu munsi duteranijwe n'ibirori by'ubukwe bwa mwene data na mushiki wacu We are gathering here for the wedding of our brother and sister bishushanya ubukwe uzakora uje gutwara itorero ryawe That's a symbol of the wedding which will happen when you are taking your church to heaven Turagusabye kugira ngo natwe tubashishe guhabwa imyiteguro ikwiriye We ask you to give us the full preparation kugira ngo nugaruka tuzabane nawe mu bwami bwawe So that when you come you will take us in your heaven Abari aha ngaha bose tubasabiye umugisha We ask the blessing for everyone who is here kugira ngo ibikorerwa habi byo kuguhesha icyubahiro dushima urukundo rwawe So that everybody that is being done here may be done for your praise Komeza ubane natwe mu mwanya usigaye Keep on being with us for the next time Ibyo ushaka bibe ibyo umwanzi ashaka bitsindwe mu izina rya Yesu What you need happen in the name of Jesus Rakoze cyane Musi thank you for the master of ceremony Ampaye umwanya wo kuvuga ariko nifuza kugira ngo mbone nyirurugo thank you Nicyo mvuga tumaze kuramukanya Thank you for giving me this time but I would like to see the head of this family so that before saying anything I can hug him Kongoma kumenya yuko banyakiriye ntago ari urugo rwanjye ahubwo naje mu rugo rwa murinzi none nagira ngo nokwihe ijambo mbere ya nyirurugo So before saying anything I would like to make sure they welcome you welcome me in your family mu byukuri reka tubanze dushime imana yabashe kuduteranyiriza ngaha Let's first thank God for having allowed us to congregate in here. Tukaba dushatse kwakira abashyitsi bacu baje muri uru rugo tuvuga ngo murakaza ikaze mu rugo rwacu. So we welcome everybody in our home. Feel free and you are welcomed in the name of Jesus. Muraho muraho. Umuco wacu tubabantu barahobera. Muraho. Yesa shimwe Yesa himbazwe muraho muramahoro turakomeye amakuru iminsi turaho turahumeka imana iracyatubashe guhumeka murakoze cyane subona ibintu ibyo byari bikwiriye mbere ya byose kuko abantu bayigeza mu rugo barakwakira mukaramukanya kera abantu bahanaga abana abandi bagahana inka ariko ngubu ndamutsuri tugira abana
nabyo turabikunda. Kuri uyu munsi mwiza rero tuje mu rugo rwa Murinzi, twaje urebye twaje neza. Abantu twazanye rero nigira ngo mumfashe dusuhuze, mwereke ibiganza ko mwahageze, ko ndabona abantu bakunje, mubereke ibiganza ko mwahageze, uti umwaka mushya muhire. Twahageze kuko twaje tuje neza, twaje mu rugo rwanyu tuzanye umwamikazi muri kureba hariya wageze uri kumwe n'umwami. Mu minsi yashize nako mu mwaka ushize intumwa ya Murinzi yitwa Sekanyeshi yaje mu rugo rwa Munege aza afite ijambo ryiza, azatugana azagana Munege amusaba umugeni. Twaramwakiriye, ijambo turaryakira neza. Batubwira ukuntu Patrick yahuye na Bora barakundana, natwe ntitwazuyaza turamumwemerera. Ntibyatinze basabye amategeko. Amategeko nta yandi ni inkwano. Inkwano barayitanze, badukorera inka zikwiriye, turazakira tibyarangira aho ngaho. Baragaruka badusaba umunsi wo kugira ngo tuzabashyingire. Kuri uyu munsi tariki ngiye mubona tariki ya 15 z'uyu mwaka mushya mu 2018 twavuye iwacu tuza n'umuryango nk'uko mubona hariya, tuza dushishiriye umukobwa wacu kugira ngo tumushyingire umuhungu yakundanye nawe ukwa Murinzi. Nero nshuti bavandimwe, niba ibyo mvuga mbeshya, niba umugeni mwasabye mwakoye, niba atari Bora muri kubona hariya, ubwo muraza kunyomoza. Murakoze. Nguyu Bora twamuzanye, ubwo ni mwebwe muratubwira ko mubonye cyangwa se mutabyemera ibyo mvuze. Yemwe bantu twazanye, uyu muntu twabasha kumuhembesha iki? Mumbabare tumuhe amashyi y'urufaya nyabuneka. Ni ukuri murakoze cyane. Mu by'ukuri uyu muryango mugari, ibyo abashije kuvuga ni ukuri. Twazamutse imisozi, tumanuka indi misozi, twambuka amasiteti tujya kureba umukobwa muri uriya muryango mugari, umugeni. Mu by'ukuri twarasabye, baduhereza umugeni baramuduha, badutegeka kuzana ibyo tuzana turabitanga. Mu by'ukuri rero njye nkamba shimiye umugeni twabasabye, ni Bora ntabwo bamuhinduye, uwo twasabye niwe baduhaye. Mu by'ukuri rero nka navuga nti mwakoze cyane. Bora aje mu muryango w'abasinga, ntabwo ari wa mbere, nta n'ubwo niwe wa nyuma. Bora aje ari gusanga ba nyirasenge, ba nyirakuru. Mu by'ukuri rero tukaba tubashimiye icyo gikorwa cyane mwakoze, kuba mwatuzaniye umukobwa twabashije gusaba. Mu by'ukuri mwakoze, Imana ibahe umugisha. Ubukwe bwa Adamu na Eva, arufa yo kubaho kwacu, urugo rwiza rwo mu Edeni, habaye umuhango ukomeye,
na Eva arufayo kubaho kwacu Adamu amutegereje igufa mu magufa yanjye nakarako mu mara yanjye tuzibanira iteka ryose Adamu amutegereje igufa mu magufa yanjye nakarako mu mara yanjye tuzibanira iteka ryose Munamazi ibitorero abonetsi na mikomeye tuzibanira iteka ryose Adamu amutegereje ati igufa mu magufa yanjye nakarako mu mara yanjye tuzibanira iteka ryose dushima Imana mbere ya byose ya kabiri nshimye Patrick ni nyirasenge Patrick yasigaye ari umwana muto cyane ariko nshimye Imana uyu munsi ko abashije kukwereka ibirori yifashe neza yabaye intangarugero mu bandi bana ntago nawe nuko muvuga kandi sinamuntu ko nabirondora agahene gatoya mbivuze bwacya bukira kandi noneho numva nsubiye mu mibereho ye numva byaza gushavuza benshi ariko nshimye Imana yamucunze ikamurera nshimye nyina wamucunze agacunga abana yari asigaye ari umwe akaba agajije uyu munsi abana bose bakaba bamaze gukura ndamushimye cyane nta kindi namuha muhaye inka yo kumugororera we na Bora izabakamirwe bazagira urugo rwiza bazahirwe bazagira abashyitsi bazakira abashyitsi uko yitonze ariko azakomeza kwitonda no kubaturanyi Imana imuhe umugisha turabamukije mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha shimye Imana yaturinze uhereye mu gitondo tukatugeze muri amasaha tugihumeye ku mwuka w'abazima izina ryayo rihabwa icyubahiro shimye Imana kabisa yaturinze uyu muryango wose ndawushimye waduteye ingabo mu bitugu izina ry'Imana rihabwa icyubahiro nanjye nshimye Imana cyane yareze aba bana bakaba bakuze bakaba batweretse ibirori uyu mwana Patrick ntabwo yansuzuguye yambereye umwana mwiza namusigaranye ari mutoya umwana ndamurera ntiyangiriye nabi mbese ntiyansuzuguye yankoreye ibyiza bitangaje cyane ubwo ndishimye mu mutima wanjye none anyeretse ibirori namwe mwese aberetse ibirori izina ryayo rihabwa icyubahiro none kubw'ibyo ngibyo nanjye muhaye inyana y'ishashi Imana izabarinde izabahe kubyara ibitsina byombi kandi iyo nka bazayikamirwe izakamirwe n'abana babo n'abashyitsi bazaza mu rugo mu izina rya Yesu muraho mwese mbonye abatanzi abenshi baranzi banyita mu cyo karamira Bora ni umwana wanjye wa gatandatu Patrick abaye musaza we Patrick na Bora mu gitondo nakunda kujyama hano mfite impano utora indirimbo y'ijana na 39 Bora asome muri siteri no muri rusi mfite inka iri konsa inyana naje nayimuye iri hano ndayibahaye mbahaye cyane cyane impano ya mbere ni ingiyi muza indirimbo y'ijana na 39 mfite n'inyana n'inkagiriza naje nyimuye ndaye bibacyuriye amen amen rakoze umubyeyi rwose bahaye impano y'ijambo ry'Imana uko ariyo ya mbere murakoze uyu mwana ni bucura bwanjye bibaza tema yahuye nabyo nanjye nibyo nahuye nabyo ariko Imana yadufashije turarera muri iki gihe tugezemo abana ntibigeze badukoze isoni
Patrick ndagushima cyane kuko wabereye ababyeyi urugero rwiza. Niyo mpamvu mpagaze ahangaha urabona kuva muri Chicago n'ikirere kirekire kandi nagendereza uburwayi muri kubona ko uko ngenda ariko kubwo kwishimira ibirori bya Patrick byatumye mpaguruka mfata indege. Patrick muko kwishimira kwawe no kugushyigikira n'umufasha washatse mu by'ukuri ntabwo uyu munsi byabonetse ariko mfite inyana ngomba kuzagutegurira bitamaze kera ari n'ejo n'ejo bundi ubonye umwanya waza ukayicyura mukuri nguhaye inyana izagufasha n'urugo rwawe abana bawe n'ukuri zabyare ngo nakobwa ngusabiye ku mana iteraniro rimeze ritya no mu ijuru ariko rizaterana Imana ibahe umugisha. Turabasuje mwese mu izina rya Yesu. Dushimye Imana kubera uyu munsi, umunsi udasanzwe mu buzima, umunsi w'amateka kuri Patrick no ku muryango muri rusange. Uyu Patrick mubona ndi mukuru we ambereye murumuna wanjye ambera n'inshuti, dufatanye ibintu byinshi, tujya inama y'ubuzima. Ari umwana wumvira cyane kandi ushyira mu gaciro. Ubwo rero uyu munsi atweretse igikorwa cyiza Imana yateguye, kubera ko aho cyaciye ni ahantu harehare. Kuko Shangazi yavuze ngo ni amateka koko, ariko mu by'ukuri Imana yakoze ibikomeye. Natwe uyu munsi turishima kubera ibyo byishimo rero bikomeye cyane. Patrick hamuri umuna wanjye inshuti yanjye, nanjye muri aka kanya mu rwego rwo gushyigikira umuryango mushyashya muhaye inyana y'ishashi, kugira ngo ubungubu nk'abashumba bashobora kumbwira ko yamaze no kwima rwose izamukamirwe imushyigikire ishyigikire umuryango wacu, kandi tuzakomeza twishimire kubana nawe na Bora bari kumwe nk'umubiri umwe nk'uko babitubwiye. Ubwo aho ngaho ni mu izina ryanjye bwite, ariko mfite n'irindi jambo. Hari n'undi mukuru wanjye witwa Jeremy Mutabazi, nawe yarambwiye ati urabizi ukuntu twabanye na Patrick tujya inama nk'umuryango, atwubaha adufasha muri byose, none ibi nadukoreye uyu munsi byo kudushimisha akatwereka ibirori. Ni ukuri nanjye mumbwire ngo muhaye inyana y'ishashi icutse. Ubwo rero mu by'ukuri mu izina ryanjye bwite narangije no mu izina rya mukuru wanjye Gasirete cyangwa se Mutabazi Jeremy, mu by'ukuri dushimye Imana cyane kubw'ibi bitangaza yadukoreye byo kuba yongeye kuduha umunsi nk'uyu nguyu. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Natwe dushyigikiye Mbora, twamuhaye impano nk'umuryango twebwe twaje mbere. Dushimye Imana iyo yaduteranije uyu munsi, kubera aba bantu bicaye aho imbere bagaragara neza cyane. Imana ibahe umugisha. Muri makeya mpagaze aha ngaha, uyu ni umufasha wanjye akaba mukuru wa Bora, Bora akaba muramukazi wanjye, Patrick akaba mwene data, bakaba uyu munsi bagize ikirori cyo kuba bashinga urugo. Muri ubwo buryo navuga nti nari mfite nka hakurya hariya y'inyana, nagira ngo iyo nyana yari hakurya nayivunjijemo icyo bita ngo nta mafaranga, ariko muri make kubera ko nabonaga hakurya batazagiraho uburyo bashyira muri bya bigoro hariya, ariko muri ubwo buryo kubashyigikira mu muryango mushyashya iyo nyana nayizanye muri ubwo buryo nibashyikiriza mvuga ndi ngo muzagire urugo ruhire. Imana ishimwe. Nanjye Bora na murumuna wanjye, abantu benshi batanze impano z'inka batanu zitandukanye, ariko igihe cyo kumwifuriza ndi kumwifuriza urugo ruhire. Imana izabubakire kandi ruzatumye rutunganirwe. Uyu ni umunsi udasanzwe kuri njyewe, ndishimye cyane kubona mukuru wanjye ateye intambwe nk'iyi ngiyi ikomeye. Ni ibintu binejeje cyane,
kandi numuntu w'umugabo yabereye urugero rwiza mu gihe twabanye akomeje kumbera urugero rwiza avuga ati bora kabisa congratulations mukuru wanjye rero kubera urukundo mukunda cyane kuri uyu munsi we udasanzwe nifuje kumuhereza inka Imana ibahe umugisha umuryango wo muri Austin ariko uri muri Amerika hose witwa Abayonatani tukaba dufite mushiki wacu bita Bora turamukunda cyane nayo mpamvu tubona hano twararebye turavuga ngo tuzamutahe ubukwe tumushyigikire muri byose turavuga turi ko hari ikintu natwe tugomba kuzakora mushiki wacu muri rusange rero tutizimye mu magambo twemeje yuko tuzamuha inka tumuhaye inka ku mugaragaro rwose babireba njye ukurikira Bora Bora ndamushimira cyane ku bintu agiye amfasha kandi nzi ko wenda ataba dusubije wenda mu rubyiruko yaba mu babyeyi yaba muke rero nanjye Bora nka musaza we ajye niyemeje kumuhereza inka hari na mukuru wanjye witwa Twizere Justin nawe yambwiye nubwo atari hano ariko ku mutima arahari yantumye nawe kumubwira ngo amuhaye inka igihe azabona akanya yazaza akayifata kandi mwifuriza n'urugo rushya agiyemo azahirwe azabyare hungu n'akobwa murakoze gusa Patrick dufatanije uyu murimo w'Imana turaririmbana muri korale ikindi kandi tubana mu buzima bwa buri munsi twunganirana muri byinshi muri ubwo buryo rero twabanye neza kandi n'ubu biracyakomeje niba twabanaga turi babiri kandi tukunganirana akaba abonye mugenzi we ubwo ndumva ari amahirwe aruseho akomeye rero bitewe n'ibirori mu by'ukuri atweretse biranejeje cyane ku buryo keretse wenda Imana nizi ku mutima naho ibya ibyibigaragara inyuma mubirebe gusa nanjye ko nishimye rero nanjye kubwo umunezero ukomeye Patrick mu by'ukuri namuteguriye inka kugira ngo ishyigikire umuryango we na Bora wubatse uyu munsi kandi iyo nka ndatekereza mu by'ukuri izabacyurirwa mu gihe kitarenze icyumweru kimwe yari inshuti cyanjye dukundana cyane yambereye musaza wanjye mwiza cyane cyane none nishimiye ibirori atweretse byanejeje byandenze ubwenge none kubera ibirori byiza yatweretse we na Bora mbahaye inka rero Patrick ni muramu wanjye kuko yabivuze kandi turamukunda cyane twishimiye urugo rwe cyane turarwishimiye cyane Imana izakubakire uzagire amahirwe mu rugo rwawe n'ibyishimo ibyo twakwifuza rero umuryango wanjye dufite inka y'ishashi inyana y'ishashi turayiguhaye n'umuryango wawe izabubakira urugo mu minsi mikeya uzaze ushaka waza kwicyura irahari nta kibazo Bora turakwishimiye cyane ni njye muramukazi wawe uhagaze hano mukuru ubona nubwo umukuru adahari ariko ni njye muramukazi mpagaze muri bashiki wa Patrick bakuru turakwishimiye cyane ikaze mu muryango wacu mbivuga imbere y'abantu n'ijwi rirenga ndarirangurura cyane ntabwo inka yawe navuga ngo uzazuyicyura ejo ntabwo uzayicyura ejo ndajya guca inshuro njye ndahera ubu ndava hano ndi kujya gutangira guca inshuro ariko Patrick na Bora igihe cyose nzaba ndi kubona inka yanjye naciye inshuro bayimpaye ubwo yamaze kuba iyanjye ubwo nanjye ntabwo nzemera kuyitunga ngiye kumucira inshuro si yo kugira ngo njye nyoro basaza banjye bambwiye ngo duhagarare hano duhe Patrick inyana mu cyimbo cya Ndingi ubwo murakoze Imana ibahe umugisha kubwo
bw'umuryango wanjye cyangwa se ubwo guhagararira umuryango wanjye twishimiye yuko Patrick twamuha inka iyo nka ikaba yataha no mu rugo n'uyu munsi cyangwa nejo igihe cyose kizaba kidushoboke yuko tuyishorera tuzayishorera ariko inka irahari ndashimira buri wese wageze hano mufatanye mwafatanyije natwe kudufasha muri byose ndashimira Patrick ni mukuru wanjye yabaye mukuru wanjye kuva kera yamperezaga ingero nyinshi na n'ubu kandi ntago birangiye nubwo agiye kuba kurwe turi kumwe azakomeza kutubera mukuru wacu nk'ukuntu yari asanzwe abikora ndashimira Bora kuba yarahisemo umuhungu wacu kandi kuba yaramuhisemo ni ibintu byiza umuhungu wacu nta ngeso mbi agira ndamubwira ko abonye umugabo mwiza cyane nanjye rero mukuru wanjye Patrick aba naramuteganyije inka musaza wanjye Patrick mbese byatuneje mu muryango ubwo iyo mpamvu ni namuteguriye inka ndagira ngo impano ngiye kuguhereza Patrick narayiteguye kandi ntabwo ari we uzaza kuyifatira ahubwo ngiye nzaza ngikuzaniye ni inyana nzaza na madamu wanjye tuyishoreye tugeze iwawe Muri uyu mwanya tunejejwe nuko turinze muri gahunda zose zabayeho kandi abana bawe bateye intambwe yindi bavuyemo yindi warakoze kuko abarinze impanuka y'umusore uzabarinde no muri intambwe bateye umunsi nubaha kugira amaherezo meza n'imiryango tuzashima izina ryawe uduherekeze amahoro turacyafite ingendo ndende abagiye kugendera hasi ku butaka ujyane nabo abagiye kugendera mu kirere wivange mu byacu ibi birori byabaye ahangaha buri wese umuhe kugira umwete wo kwegerana nawe uzaduhe twese kugira amaherezo yo gukandagira mu bikari byawe buri wese umuhe kugiramo uruhare kandi tubisherekere twese tuzasoze neza mu izina rya Yesu Mazuru barwanyu rubi
ijuru rito yarashakashatse muba kugabos yasanze ari wowe ingabire yagabiwe ujumubaha nawakubahe kandi muzuzanye mazuru kwa rwanyu rubijuru rito muza kundani teka nibyo tubifurije muziri nibyabatanya muzibere mu mahoro muziri nibyabatanya muzibere mu mahoro yarashakashatse muba kugabos yasanze ari wowe ingabire yagabiwe ujumubaha nawakubahe kandi muzuzanye mazuru kwa rwanyu rubijuru rito yarashakashatse muba kugabos yasanze ari wowe ingabire yagabiwe ujumubaha nawakubahe kandi muzuzanye mazuru kwa rwanyu rubijuru rito Giza!